Nari nzi se wagiye. Nari nzi ngo cyasenga. Ntabwo mu kanya ngo twakererewe koko. Inyamarira ngo ibintu wasenga. Wana wazishiramo ibyo barya kandi gira gake utanyanduza. Ese ubu niba mutangiye ibintu by'ubusambo gutyo mutaragera mu rugo urumva ibintu. Aho se nyamara urabona nka twebwe babiri twayiba tweshyira. Tuto dushyire izo nyama usigiye he? Mushake muri gikanzu byanyu. Ariko si pare batuzaniye noneho batuzaniye genda gusetsa. Reba nk'urugari rwose akase. Kubera Ubuse turasezerana nande ko mbona wacigatiye inda. Ukibara akagufa kafashana. Wirya wowe Ose njya kuzana amazi. Aho sinaje kuzana amazi. Ngo buri kimwe cyose. Zana amazi. Nyazane. Yazane. Mwamuze cyane uwo mugabo wanyu wundi bwakunzengereza. Mwebera mwiza rwose. Umugabo w'inzu. Ese byagenza bite? Yababuze burundu. Ibirabyo ubanze ukurikirane. Yabanze ukurikirane umugabo. Kurikirana umugabo yemeze neza. Singuza sindi kumureba. Mwiza agiye kuzana amazi. Ya nyama ni nini? Nyama yawe ni nini? Ni nini ya nyama yawe? Iyo uyisindere uyisindere. Kandi gusenga uri kwiba ibiryo. Oya amasengesho wowe wasenga. Inywa. Wasenga ujonje. Cyangwa yari umufasha mwe. Icyo wajya mu kijo. Yawe gaso umugabo nibyenda gusenga. Twe turi gusenga uri kwiba inyama. Ubite ikindi? Ubite ikindi. Yajewe. Hey. Uyu munsi nawutegereje igihe kinini ndebe. Ubu wajya kumenya mushaka icyo upfa twari kugira dute. Ubu duce nitwo twasigaye mu matama ndiko. Reka none bapfa turangije gusezerana. Y'amasengesho yawe ndavuze ngo amina. Simpazi. Cyokoza mu abagore mu maragendesheje. Iyo mureka tukamukandagira mu ngoto ariko mpaka igarutse. Oya tutarasezerana. Ayo kuri kujya babageni batari. Ariko mukubise ingumi. Muri irire mare. Irire bafite neza. Ega narabahagije. Uzi ukuntu twaraye? Baraye barwana mu buriri umwe ambwira ngo nihindukire undi ambwira ngo hindukire undi ambwira ngo hindukire ariko babindukire. Ariko none cyo ukoze gukora ubukwe ni byiza kuko hazamo n'abantu baraye ni byiza guhura nawe. Yewe biranshimishije kubona pari. Urabona urugara ari gukata. Amina. Wari uzi ko nijoro cyagiye uzi ko twaraye tunywa amata uzi ko yarangije akajya ambwira ngo hindukira yakomeza aragundira arafatira yarangije yaba arangikira ngo mwisoze mbese ngo mwishumbushe umusozi. Reka tuze kurakara ari uko tuvuye gusezerana sibyo? Ntushake kundakaza no kumbwira ibintu byinshi cyane. Ntibikurakaze. Ni mukarabe rero tugende. Ndebera y'amasogisi ntiyanagure ku muntu hariya. Na vewiti. Ni vewiti. Ese ko mwebwe mugiye kugera mu modoka mugiye kuvamo. Abagore bawe baje kurongorwa cyangwa baje kugera mu modoka. Tugiye gusezerana. None tugende ibyo biza tugende mu tujya niba baje kurongorwa ibyo wibingisha hararongorwa none se batarongorwa. Abo tundi bamutora kugira. Mare yakira mfasha. Abagore bameze nk'akatuni. Tugende. Ntabwo twabishobora ibi ngibi. Nimucano tugende. Niko inkweto zanjye se ko ntazihari ndagenda nambaye kamambiri. Yiwe wawe ngo yari yahaye. Mwiza nawe ugira akazi. Ko wakarabye mu ntoki waje. Wowe ongera ukarabe. Asize mu mutwe. Umva sheri. Inkweto. Ntagwa. Yibagiwe inkweto. Ariko tegera ubucuti inkweto wowe uri muri. Rwose nawe wakererewe amasaha. Rwose amasaha yagiye wowe. Nave ku makamambiri. Dada kamaliza mtani. Nyuma kamambiri. Ese wagenda wowe kwirengera. Aho se ndagenda nkandagiye hasi. Ariko nanjye niko ubugari kandi mubijye muri frigo. Atari umuntu urya. Uretse muri cy'ubugari byibonye. Do ngaho mbwira naza dusezerane. Ese turaba tugezeyo. Nta musaragenda musaragenda. Maze magana neza muri. Amina. Amina yari imbere. Njye nukagenda unyihamagarije umasubira inyuma ukajya gufata ibintu by'ibigari bisigaye. Ugiye gusezerana. Ntabwo ngubu si ikibazo. We nawe uzi kugenda nk'abasirikare. Abasirikare se turi mu ntuze turi ku ikosi. Genda gake gakeya. None uze kumba wivuye hasi urebe ukuntu bizagenda. Reka ndi uwawe. None. Ariko se wowe muragenda mu uri kwihuta. Ntabwo nihuta genda niko nanjye namubwira. Imodoka ni. Ase undi modoka iri. Imodoka ni. Ase ntumbwire ko mwateguye icyo kintu. Iyo modoka niyo tugiye kugendamo. Itanafunguka. Ikaze no gufunguka urabigenza. Mareza nakagarure hano reba hano. Wowe undi mwana ari gukora ibintu byiza wowe ahubwo gusura amangama. Murashwana. Urashwana n'iki? Ndeba akamodoka nawe wowe. Amahane yawe angana guha. Amahane yawe. Aratutubuka cyangwa n'imvura y'urubura. Tuba uzingu n'imodoka wawe. Ariko urabona abantu bafite ubukwe bwo bakagenda bashwana bavuga amagambo. Ibyo rero tuyicaramo irahiti. Tugende basi mbabarira utanisoni. Sheri twagiye. Ahubwo se photographe ari. Ako sibyo ni bicu wowe wakabaye ubundi banzu nareba iyo ni imodoka mugiye kutujyanamo. Nta mugabanye urusaku. Oya genda waje kutuzanira abandi werewere. Kameramani kamera uyu nguyu urongeye. Kameramani w'ikigo cyawe ukamureba akaza. Usubumva nkawe nk'ibi ngibi. Kameramani ni kameramani nashatse. Ariko ni umumotari. Amabuno bafite ukuntu angana barakwiruka. Amabuno na kamera birahurira he? Amabuno se bihuriye. Mwarajya muri bwo. Urashaka ikibuno se cyo kurya nangwa urashaka? Ami. Ngaka karaje. Njyewe mureke mbabwire. Ngaka karaje. Aze gufotora. None kameramani aza kwigara ariko ubu ni ubukwe cyangwa ni komedi. Tumenye se ukora iki ko wakererewe. Mufate neza ariko. Mufate neza. Muri gihe yakerewe ati namureka. Ndagukata amafaranga. None uyu ni kameramani. Ndagukata amafaranga. Reba noneho ukuntu asa, reba imyenda yambaye. Akira ariko fata. Reba hano. Ese kameramani uryama hasi agafata wowe ni kameramani nyabaki. Kameramani. Wibwana nawe. Ko ariko ubwo wahagaze hano ugakamera neza. Se kurwana sheri waretse kurwana kwa munsi wacu. Aho se nk'ubu ngubu kwiga. Aho se pare wowe ukomeze nawe nk'ujagara. Mwatsi imodoka inyuma yanjye. Batsi y'ibisingiraka. Iyi modoka urabona ikora. Aho se wowe ni gute ukoresha abantu. Ahubwo bari tugenda n'abari kuzana imodoka. Iyi modoka yayo itwara twara. Oya mutugena muri iyi ngiyi yindi yabuze n'amafaranga. Upe muzatwara umutwara. Iyi ni yindi twara. Bite muhagarare hariya muratwara abageni. Mukomeze mukomeze. Muratwara abageni imbere barinde. None baratwara abageni b'abageni mufitanye gahunda. Ako arangije tujye mu gihe twaruye. Ako watuje twakugera kwa tugiye. Kinguro wa kintu. Uzi ko bari kuvunika. Nayigira amabuno bafite ukuntu ari meza. Umwe se wamusize muri boot ko washaka kutajya. Kopare nawe muri boot warabona umugeni ugenda muri boot. Ni umunsi wacu wo kwishima. Ariko akazi ka Marene koko. Ariko Marene ntabwo abashobora abantu Njyewe nasohotse nje muri VW none nje muri kano kantu. Ariko n'umusetsa. Ntaso urarongorwa n'imodoka cyangwa ukora umugabo. Wowe nunamenyere sinzi ahantu bagutora. Nuko nawe adashyitse. Sinzi aho bagutora. Ukuntu bimeze ihangane. Icyangombwa ni ugusezerana. Icyangombwa ni ugusezerana. Umva ndabona murekera aho kunamira. Gusezerana. Mureba umuntu yashenje yazanye mu rwego. Ihangane. Ihangane urumva ihangane tubabarire. Injira imodoka ituruka no gusezerana. Ngiye kuba amafaranga yanjye wa kamera wowe wakerewe. Ufite ataye. Zinuka sucenge fungura se. Ikimodoka yawe nikinafunguka. Ko wituka imodoka niyo amafaranga nari mfite nawe. Iyi se ni imodoka ko wagira ngo ni iki? Icyangombwa no gusezerana. Ntabwo cyihutirwa ari imodoka. Jya mu modoka utwara imodoka nini. Ubundi se Marene arajya. Ndajyamo imodoka iraho. Ajya imodoka nini. Imodoka nini. Imodoka itari bunagende. Nawe ugira umuntu. Niko nakubwiye. Ari kameramani hari parene niba ari parete. Marene ni mu mukikire. Twari imodoka ni yanjye. Hakuzi nini nagira ikibazo. Marene ni mu mukikire. Umukobwa waje gukura muri iki kiyo. Kukazi. Arakarishye shawe. Genda rwose. Umugore afite umunwa. Kameramani ako kamera kawe nako ducye. Wagira ngo ni vuvuzera. Afite umunwa muremure afite amafaranga yanjye. Ariko ubundi mwakumvika. Twara tugende natuze. Ariko kibindi. Vamo dushirike byawe. Ariko se mama. Vamo. Uretse maze ndebe imbere. Vamo vuba. Ako ubundi pari basanze imodoka. Bazi gutwara kwe. Cyinyu kameramani wanyu w'ikigo ryakwishe. Kameramani n'imodoka bihurira he? Kaposi funga. Imodoka wayibuze kare. Nanjye ndakako ariko ndakubwira Amina yari. Amina yabivuze nuko tuzotuza. Ndebe. Urimo urakurura ibiki? Urakurura ibiki? Uretse ariko si bite byanyu ko Amina yavuze iki? Kuvemo. Yabaye iki iyo modoka? Ako se mugabanye urusaku. Kuki itagenda? Wege icyunshu. Tuvanemo dushirike. Ubu dusunike imodoka kuko turabona gumamo abagore bayisunika bakurusha imbaraga barajya gusunika. Ya bose n'amarinde bakubona. Wowe uvemo basunika. Wowe si wagumamo sheri. Abagore bafungurire muze dusunike. Wowe gumamo. Oya. Abo gumamo urashaka kujya mu gihe. Njye ntabwo nyikora ngo ndasunika kamera. Kirika tujyane baradutegeka. Amina ngwino. Yuko nari ngiye gukora ubukwe nzi ko ngiye kugenda mu modoka. Twaba tutapfuye. N'ibitatse sinongera gukoraho. Amina ihangane. Twirukanke rero ku modoka. Marefungura. Ureba ko nawe ngo ntuzasohoka ngo turabona ibintu dukoresheje. Urimo murabibona ujya kwizanirwa kano kamodoka k'umugore. None akamodoka k'umugore se nige. Sohoka sohoka ugira nanjye mvemo. Kiba undi ngo ni parete. Nanjye ngiye mvemo ariko. Ceceka. Twari dushira tumaze nawe urabona. Ngo atari wese wabiteje. Ubwo rero nawe uri muri aho ngaho urimo uravuga ngo se ko hari utwishe tutaragera mu rukiko. Mwiza sohoka. Mfite umunwa. Sura rero imodoka abandi nayishyura. Nyine fungura nsohoke. Ufungure mvemo. Bikunanira urambona. Guma muheremo. Ngo iki? Ubukwe burarangiye birapfuye. Nsohoka ndakubena umutwe reba uko kameze. Umva ngo nta byagenze nkumena umutwe. Ayo ntabwo njye nabishobora gucamo. Ndaca ruguru. Ndaca urundi ruhande. Ni kuri kanzu ngufashe. Ikanzu se nawe, ikanzu nawe ni iki gifite agaciro? Amafaranga rega, kurya amafaranga ni satani. Reka nkubwire, urongera kunkoraho, urambona. Ndakuze urongera urabona kuntu wumve, banza wumve. Amarenge karereka nkubwire. Ni accident. Kwameze n'ibisatsi bibi. Undi bagutoraguye he? Umunwa muremure wagabanya. Nikakaguru. Akaguru. Nyamuneka mwatabaye. Sheri ndakwinginze ntupfe. Ntabwo ushobora gupfa ariko umutwe urangiye pe. Ntupfe ndakwinginze Sheri ntupfe waba umpemukiye. Akaguru nagakubise niba ari hese mbi. Akaguru kihora ntacyo kagutwara. Ya. Kwita umutwe ugakubitira mu jisho. Imitsi yareze. Yareze byatanje. Uzi ko nakubise hejuru kuri plafond. Ngiye kubona ko karereka mubwire Liza yamwishe. Liza yebaba yari kugenda kera y'urumuro. Yebaba we Liza aramwishe. Wewe ga umva fasha uri kubibona. Mwize genda bamuroze po. Umurozi. Ewe mbega umurozi. Ibintu byose twagambanye none reba byabirangiye. Nta kindi kibazo. Nawe baba we mwiza ni umurozi. Mwiza uri umurozi. Uri umurozi. Uzima we, mana mfasha.